Ariko chéri, hashize igihe kinini utansohokana, wazantembereje koko? Cyasigira ngo kubyanga pe. Yamba ndi kubitegura, ndi gupanga neza nzagusohokana. Wow, mbega byiza! Mbese chéri, tuzasohokana ryari? Buriya next week muri weekend nzagusohokana, ariko ntabwo mpita nkubwira ahantu nzagusohokana, bizaba ari surprise. Wow. Eh. Ah, maze ndishimye ya, gusa nyine ngiye kunyicisha amatsiko. Humura bébé. Cheers, chérie. Yego. Mbese ihangane, nakubwiraga, urabona atari ejo ari cyatwaye se? Cyane, heza cyane pe, narishimye ndetse. Sha, nawe waje wabyiteguye, wabyambariye kera. Okay, thank you. So nawe nyine so smart. Nyine chérie, wakoze no kuza, urabizi nishimira kuba ndi kumwe nawe. Okay, turyoherwe nawe. Yego. Nyine chérie, na za business njya nkubwira, sha, ntabwo zirangiraho, ziracyari mu nzira. Ubu rero urabyumva biragoye. Chéri, ibintu uhora umbwira bitakugeraho ni ibiki? Ah chérie, bizaza, bizaza. Ahubwo nyine urabona ni amafaranga yabwite. Rero nagira ngo nyirayo ntije umuntu yakwishyura. Ewe, uranyemeye kabisa, uretse ko nta nayo naguha. Icyakora ndakwishyurira hano, kugira ngo ndaguha ayandi mafaranga yo ku ruhande, ntabwo ibyo byavamo kabisa. Koko se chérie? Papa, wow papa, wow papa, wow papa ya dana. Hahiye koko. Abandi bagabo bazi gukora ikofi, uwanjye ni ukumubona agenda ari gukurikira izindi. Uri kutabanguka ngo tugende? Genda, ndaje. Neza. Yego. Ntabwo ndishimye, ahubwo mu rugo hari barampamagaye, nkupira mbitabe. Ah, wiyita icyo ushaka, uri icyo uri cyo. Ugize ngo. Ayé mi tèmi. Uyu mukobwa ubanza yaranyujijemo ijisho tu. Bimeze neza, urakeye. Cyane. Cyane cyane, birahagije. Sha bébé, nyine najyaga nkunda kukubona, nkakubona kenshi uri wenyine, rimwe nakubonana n'undi muntu, nkumva ndafushe sha. Aha, mbese ubwo ufuhira umuntu utari umwana avugana na rimwe? Sha byo wari wa munyarwandakazi. Ase ntabwo uzi ko umutima ukunda utuyishiye? Nkagerageza kubyirengagiza ariko wapi, bikanga bikananira. Namubazaga ni kimwe, ukuntu nabaraga njyenyine wibereye kumwe n'undi muntu sha. Akana n'umurezi wawe se shaka, uri ukumubona agenda nta kigenda cyiwe. Ese umuntu usebye umuntu bakundanye, ngo njyewe namara gukwa azantere w'inyuma? Okay, sawa, ntacyo, tubyihorere. Gusa nyine wenda kwikundira nibyo se? Okay, byiza. Okay, nawe ni uko. N'abo muri kumwe. Ngaruka y'ibyo birungo byawe urabona ntibikeneye. Sibona. Cyakoze ntabwo ntunguye. N'ubundi imyitwarire yawe yari isigaye ibinyereka kabisa. Gusa ariko burya ngo ukwimye ibishyimbo abakurinze imisozi. Kandi burya ngo kitabuze mu rutoki ni amakoma. Kandi ngo katari amagara karasesekara bakayora. Aha! Cyane imigani yawe. Aganirizwa inkuru mbi. Nshobora kuba ndi kwishimira ko nagutsindiye. Kuko iyo ndi gusekesha nkazaririsha. Gusa nawe musore, bakunyuze n'ijisho pe.